Bachiru mugani muganika wega manyama banga mu mabondo ya mera bana. Je sais pas comment je peux appeler ça, mais d'après moi c'est de l'eau. C'est comme de l'eau de la rivière. Reka mugira badamu bose ko iyo nyanja imana yayituremanye twese ati kuko ni wo munezero ni wo mutuzo imana yaremeye abagabo bacu. Reka mucheke aruza se kitoyisi hano Mano mukaba kagira rutaro nawe then uyu mukazi kugira inzuru mushija yabura yaguma nayo korati ati garuka yanya arara karuka mise nka kaputo urono kaputo uramwumve muhamya mirera umugabo ukatsimirishyo imigomo ikirangira mu mihora ya matako fokero vaje vibre quoi.